Amazina yanjye nkuko wabwiye nitwa Michel Kayitaba. Kavukire ni hano Inzega muri kano karere ariko ubu ntuye Kigali Kacyiru. Ubu turi ku nshuro ya 25 twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Kandi kuri jyewe kuba ngiye kubaha ubuhamya nari kubabwira gusa yenda ibya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 ariko nk'uko umunyamabanga mukuru wa CNR yabivuze hano ntago byatangiye icyo gihe muri 1994 twabaye muri Jenoside guhera 1959 icyo gihe nari mukuru sinari mukuru cyane ariko nari umwana wiga mu mwaka wa gatatu ku buryo ibyinshi byabaga icyo gihe narabibonaga sinababwira byinshi kubera ko igihe cyagiye ariko icyo nshaka kubabwira kimwe muri ibyo ngibyo bya 1959 ni uruhare rw'abazungu ubwo bazaga abaparimuhutu icyo gihe bafashijwe n'abo bazungu baje kwirukana Abatutsi cyane cyane bari bahereye ku bari bakomeye abatware n'abacuruzi n'abarimu batwigishaga n'abandi bagaragara ntabwo bari kubishobora iyo batagira imbaraga z'abazungu zari zibashyigikiye hano hakurya Nyakibyeyi na Murico ndetse na Kiraro abari bahari bagerageje kwirwanaho icyo gihe ndabizi neza kuko imiryango yacu niho yari iri abo kwa sogokuru n'abandi niho bari bari birwanyeho bishyira hamwe baganza ibyo bitero by'abahutu byazaga kubatera icyakozwe ni uko haje abazungu bavuye Butare barasamwo umwe muri abo ngabo w'umusaza w'ikiraro ariya kumuyange bamaze kumurasa abandi baratatana bahungira ku Kigeme ubwo kubashobora byari birangiye twigaga ku Kigeme dutahuka tugeze aho ureba ahitwa Nyamugari dusanga hari igitero cy'abantu benshi bari kumwe yavuze mu kanya rwasi bagomba kuba taraje hano iyo nshuro yababwiye gusa yanahaje no muri 1959 cyangwa se muri 1960 itangira baje kwirukana uwitwa Gaspari na Murindabigwi abaturage bahari isovu biganjemo abanyesovu n'abandi babakikije bari banze kubatanga bagera rero ahantu mu kabande kugerageza kubarwanaho kubanga kubatanga rwose barazi icyo gihe rwose yavugiraga muri Charance Voix turamwumva twavuga ku Kigeme kwiga aravuga ngo agapfa kaburiyo ni impongo ngo nibarekure Gaspari nibarekure Murindabigwi ngo kandi batabikora ngo ibisigaye ngo amaraso yabo ntazamubazwe twe dutaha tugiye kugera hafi ya Nzega hariya twahuye n'ibimodoka byinshi by'abasirikare by'abakamina niko babitaga bagomba kuba ari nk'abakongomani hari simbizi tujya kubyihisha twimwiteme kugira ngo bataduhitane abo bakamina bagiye kuri uwo musozi bahangana n'abaturage hanyuma haza n'indege ya kajugujugu indege ya kajugujugu niyo yabarashe irabatatanye babandi bashaka gutwara babavanamo hanyuma iyo ndege ya kajugujugu mu kubarasa n'ababasirikare bandi uciye ku ruhande bakamurasa abo baturage bahangaha hakurya za Gasaka za Sovu za Muse n'abandi bari baje kubashyigikira ibyo bakorewe ni Jenoside kandi ikozwe nabo bapari muhutu ariko bashyigikiwe n'izo mbaraga z'abazungu batwika amazu narabirebaga nari mutoya bagakora mitingi tuzatwikira kanaka ariko hari indege yagendaga ikagenda hasi rwose ku buryo twayibonaga muzungu akadupepera twari abana batuye nakwe tukamupepera twari batuye ariko twarayibonaga ibyo rero nanjye byangizeho uruhare kuko muri 1960 aba bamaze kwirukana bamwe bahungiye Kigeme bahita bajyana Burundi abandi bajya Congo
abasigaye babajyana rukumberi twebwe umuryango wacu twasigaye hariye kuko twe twari twayimutse twaravuye gutura hano dutuye inzega dusigara aho ngaho inzega ariko kuba bataratu twirukanye ngo tugende icyo gihe cya mbere ntabwo ari ukudukunda ahubwo ijoro rimwe baraje nijoro turyamye inzu barayitwika kugira ngo duhiremo twese dushire bamaze kuyitwika kubw'amahirwe ababyeyi bumva umuriro baradukangura twese tuvamo nta mwana w'iwacu wahiriye muri iyo nzu bwarakiye mu gitondo kuko bari bamaze gushyiraho bwa butegetsi bw'ababurugumesitiri bagateganya uwari burugumesitiri kajugujugu aza ngo gukora nkete anketi ifata abagabo bane twari duturanye baravuga ngo bagiye kubafunga ariko babageje ku irembo barabagarura ngo nta muhutu ushobora kuzira umututsi byararangiye nibyo yatubwiraga avuga ngo itegeko ryo kutabahana ryari ririho hanyuma noneho yenda kugira ngo ibyo no kubitindaho njye kuri genocide yo muri 1963 nigaga mu mwaka wa gatandatu hari kuri Noheli twari twagiye ku Kigeme hanyuma bigejeje nko mu masaa sita haza umupolisi wahanuye ikibirizi ahita avuza ifirimbi aravuga ngo nidutahe vuba navuga inyenzi zateye ntabwo inyenzi nari zicyo ari cyo iwacu none se zari amahoro cyakora ababyeyi baguma kuba hari icyo bari bazi kuko data na mama ntabwo bari baje kuri iyo Noheli sinzi impamvu rero ubwo bagomba kuba yenda hari ibyo bari bamenye sinamenye nta hadutanye n'abandi bana dukina twirukanka twihuta duhura na nkera mugabo tugeze munsi yo ko ahitwa ku mwumba ari mu kavatiri gatoye ka Volkswagen aragahagarika ati nimwihute vuba na vuba nimwihute vuba na vuba inyenzi zateye zitabasanga mu nzira ubwo turirukanka duhunga inyenzi nkigera mu rugo nsanga abagore bariho barareba ku musozi wa Nyarusange uturanye n'iwacu aho turebana na kabacuzi hakurya yaho bafite ubwoba bariho barareba nuko nanjye bwo ntarajya kureba n'ibyo barimo bareba haza umugabo witwa Yohani Zabamwita amfata akaboko afite umuhoro utyaje neza ati sorry hehe ntabwo mbizi niyo ngigera hano ati ni ntabona so niwe nica ni umusaza jyewe ndi umwana aramfashe anjyanye hirya abagore baratakambye bati nyaboneka nyaboneka Yohani warabyaye umwana mureke kuvuga amahirwe burya rero kamabwire abantu benshi bagenda bakizwa ni ibintu bimwe na bimwe by'Imana igenda ikora ariko icyo gihe jyewe nakijijwe n'abo bagore batakambye ariko cyane cyane n'inka kuko hepfo hari inka barimo batema bajya kubaga z'umugabo witwa Kabare ahita andekura yiruka nkajya gushaka inyama abagore bati ihute vuba na vuba ihute vuba na vuba tujya mu gihuru ndi jyenyine inzara ndayifite muri mugoroba nza kureba umukecuru arambwiye ati mukecuru wanjye arambwiye ati noneho usanga inka kwa wa musaza ruguru nuhagera kubera ko inka zacu ariho ziri barakugaburira kandi baranagucumbikira ndahagera kuko barangaburiye ariko mu gitondo barambwiye bati kubwo inka zanyu ziri hano n'uwagushaka yagusanga ahangaha so kugende njya muri iriya shyamba rya Nzega ndimaramo uwo munsi wo kuwa kane no kuwa gatanu kuwa gatanu baza kuduhiga nibyo yavugaga avuga ngo ubwicanyi bwagiye bukura ariko kuri uwo munsi wo kuwa kane ya nzu yacu bari barayitwitse twarubatse n'indi ndetse y'ijyambere ari zo inzu bitega amajyambere iza mbere zari mu biringo hanyuma amajyambere ni izi ngizi z'impande enye erega burya hariho n'ikintu cy'agaciro k'umuntu uko batugiriraga nabi agaciro k'umuntu katumaga nanone akomeza kwiyubaha akongera agakora kandi kwa gukora gutuma yongera kugira nk'ibyo yari afite ndetse no kuruta n'abamusenyeye twari dufite inzu nziza iruta n'izabo ngaho badusenyeye ariko mu kuwa kane njye kubona mbona ya nzu ndi hariya kuri Nzega hejuru mbona ya nzu nayo irahiye baradutwikiye si twe twenyine batwikiye batwikiye n'abandi benshi nkomeje rero naringereje kuwa gatanu bohereje abantu kujya guhiga mu ishyamba rya Nzega ngo barebe aho twihishe baraza barahiga bamwe barakomeza baragenda bagiye bagwa hirya no hino ku misozi hanyuma nanjye nihisha mu gihuru kubw'amahirwe aho nihishe nsanga na papa niho ari turihishana ati wowe uje kunyicisha
ndeka jewe ngende noneho mpfe kuko sinshaka gupfa undebe bambere sinshaka gupfa nkurebe ari kuri ikunda wese kubyo ushaka gupfa kumpfa kupfa mbere yanjye gi waretse nanjye tugapfana nuko aguma aho ngaho ndamugumana babandi baduca hejuru bagenda ntibamenya ko duhari ariko arambwira ngo nisange mama aho yihishe mu gihuru kabande kuko nimugoroba yajyaga mu rugo rw'umuturanyi bakamucumbikira akararayo ndagenda papa sinzi iyo yagiye ariko ngiye nsanga mama muri uko hari ku wa gatanu ari kumwe n'abana batatu bankurikira n'uruhinja rutaramara umwaka abamama rwose imana ijye ibafasha murababara cyane mu bihe nk'ibyo ngibyo turagumye aho ngaho twagushije imvura ku wa gatanu iratunyagira turi muri iryo shyamba n'ababana batatu na rwa ruhinja mama akagerageza uko ashoboye kose akarutwikiriza akabishyira mu gituza kugira ngo imvura itarugeraho cyokora nimugoroba tujya kurara kwa wa mugabo baratugaburira ubwo nari ndiye nyuma y'iminsi ngahe ku wa gatandatu twirirwaho ku cyumweru bati nta muntu wongera kwica undi ntahongeye kwica undi iminsi ine yararangiye ariko nyuma y'iyo minsi ine nasanze ntakigira sogokuru ntakigira data wacu ntakigira masenge bose bari bashize dore bari batuye kuri uyu musozi wa nyakibyeyi na kiraro noneho n'abandi nyarusange na kabacuzi bose bari bashize ni jenoside rero yabaye nubwo itavuzwe cyane ariko yarabaye ahari yenda nuko yabaye muri kiriya gihe ntabo kuyivuga bari kuko ntibari no kubyemera sinirwe mbabwira ibyo muri byakurikiyeho ariko ndashaka kubabwira ko 73 nabwo nari mukuno naho nari nararangije amashuri yisumbuye nigisha mu ishuri ryo ku Kigeme abanyeshuri yababwiye umunyamabanga mukuru wa SNL bavuye Runyombyi bava ni Butare baje mu modoka z'abaturage badusanga ku Kigeme kuza kutwirukana hano hari abanyeshuri birukanwe bari hano baraza baratwirukana jyewe ndigishirizaga hanze icyo gihe ntabwo nari ndi mu ishuri mbona njye kubona mbona abanyeshuri banciyeho barirukanse twari tuzi kazi aza kuturengera akabahagarika ariko umuzungukazi amera nk'aho nk'igisusa gihuye n'ubushyuhe nuko sinzi ahantu nihishe nimugoroba njya ndataha nsanga mugenzi wawe twabanaga ngerageza guhunga nk'abandi ko twahungaga icyo gihe ngeze ku Kanyaru tubura icyambu hanyuma turagaruka ariko mu kugaruka baravuga bati abarimu turabakeneye umwarimu wese turahunga nagaruka yigisha ngo kuko nagarutse nsubira kwigisha ariko icyo nshaka kubabwira ntabwo akarengane kahagaze akarengane karakomeje mu buryo butandukanye ariko ngiye mu mutima wanjye nshatse kubabwira iki kintu kugira ngo mucyumve ku mutima wanjye ari iki Imana yankoreye muri 73 73 nibwo jyewe nakijijwe ubundi murokore nkijijwe muri 73 akarengane kakomeje kutuzaho nyamara uburyo nakakiriye n'uburyo nakifashemwo byari binyonye niko nari kubyifatamwo iyo ntaza kumenya Imana kuko icyo gihe nari mfite urukundo umwami w'urukundo yari mu mutima wanjye umwami w'amahoro yari mu mutima wanjye uko bashakaga kungirira nabi nagiraga imbaraga ziruta izabo ku buryo ntacyo bakunywara bigeze kunyandikira kunkorera ankete bambati panaketera raporo mbi ku gikongoro hariya ku Kigeme ba nari mvuye kwiga kuko nageze mu gishe cyo gihe nyuma yaho njya kwiga mvuye kwiga bati noneho diyoseze ya Kigeme intuma kujya kungiriza umuzungu wari uhari kandi banavuga ngo nzamusimbure umuyobozi w'ishuri icyo rero kurye cyabaye icyaha nta mututsi wagombaga kuba umuyobozi w'ishuri rya ryo ryose noneho bimaze kumbera icyaha bakasanga nta kuntu baza kumva nayo kuko sekarije ministre yanyandikira urwandiko rushyira mu bayobozi b'ishuri noneho bati noneho tumurege ibirego bikomeye bandega ikirego cy'uko mpungabanya umutekano ngo ndamutse ngiye gucunga umutungo ngo amafaranga nanjye nyafate nkayohereza bene wacu bari hanze bagatera igihugu bamaze kundega icyo kirego cy'uko mpungabanya umutekano nta nubwo byafashe n'iminsi ngahe nabonye urwandiko nyuma y'icyumweru ngo ukimara kubona urwandiko wisangira ururindo ururindo njyayo rero nyuma umubikira yaje kumbwira ko ndi muri prison ngo bamubwiye ngo ndebe ngo ndi umuntu mubi w'umugome wo gucungirwa hafi ibyo byose byangezeho ariko nashoboye kubyihanganira kubera za mbaraga nababwiye zari zindi ku mutima
ntacyaha nakoreye hano hantu. Ndaho ngaho y'urindo rero nahagiriye umugisha, ndahamerera neza, ndanahakirira. Nagarutse n'ufite imodoka. Ngarutse n'ufite imodoka, abo bene wacu banjyanye ngo mpapfire, umwe ancira umugani, ngo igoronzura amahembe ngo uyatonora. Ndavuga nti nibyo koko, tuzabaruta. Muratwanga ariko twebwe Imana iradukunda, kandi iyo dukomeye turakora, kandi iyo dukoze tubaho. Nuko ibyo nabyo mbiceho njye kuri 90. 90 ku gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu byabereye Muvumba, ariko ikibazo cyabereye hano ku Gikongoro. Kibaye ku Gikongoro, cyokora ku Gikongoro byanyuranye gato nuko byagenze ahandi. Kuko ahandi bafashe ibyitso gutyo, ariko twebwe barasatse mu ngo. Basaka izindi ngo iwanjye ntibahagera. Hanyuma umuturanyi wanjye aragenda ajya kure kujyana ikirego. Arandega muri gendarmerie, arandega muri parike, ubwo no kwa perefe agomba kuba yaragiyeyo, ngo jyewe ngo mfite imbunda ishyano ryose zirunze mu gikari. Ngo ni jyewe uzabamara bose. Ngo kandi ngo ntabwo bansatse. Bwakiye ku wa mbere nari ku kazi, mbona umujandarume mukuru aje kuntwara, agiye mu Ngombwa w'umudamu yigishaga nawe aramuzanye, dusanga urugo rwacu barugose, dusanga nta turi nk'abantu bateye ubwoba muri icyo gihe. Noneho aho tumaze kwinjira, bati tuje kureba, fungura inzu, fungura ibyumba, fungura ahantu hose, ndafungura, zana amavarizi yawe ndayazana, zana amafoto, zana inzandiko wandikira n'abantu ndazizana. Noneho wumve rya jambo nababwiye, umwana hari utwandiko tujya tushyira mu nzu twitaga bonisomance, tuba turiho amagambo yo muri Bibiliya. Ak'umunsi ubanza ntabwo twari twagakuyeho. Noneho umwana aragenda, kubera ubwoba ye nawe yagize, agakuraho arakanzaniraho nicaye ndi kumwe n'aba mujandarume mukuru. Kari kanditseho ngo witinye ndi kumwe nawe. Ngo ndari narapfuye, ngo ariko noneho ndiho. Numva ndakomeye. Nifata mu mvuka, mbwira umujandarume ntari kucyo mushaka n'iki ngo mfashe rwose. Umujandarume abona sinkimutinya, nari natangiye kugira ubwoba ko sinkigira ubwoba, nawe atangira kuntinya ahubwo ari we. Muri kwa kuntinya atangira kumbwira ibiriho bikorwa hirya no hino mu Rwanda, atangira kumbwira nawe ko afite n'umugore w'inshoreke y'ubutere nawe ngo basatse, noneho tutangira kuganira ku byo gusaka, nk'aho nakomeje kugira ubwoba. Nuko bamaze gusaka imbunda bazibuze, banjyana kuri parike nagombaga kujya kureba procureur Celeste arashyira mu bibazo, arambaza ariko kubera kwa gutinyuka nifitemo, nkajya mureba mu maso, nkamureba hano kugira ngo nawe agire ubwoba. Iyo urebye umuntu hano agira ubwoba, nkamureba akagira ubwoba, akaba ari ureba hasi. Amaze kumbaza arangije arambwira ati aterega Michel, ibintu turimo ubu ngubu, ati izi ni inzangano z'abaturanyi bawe, ati tahire. Nditahira. Twabaye muri ibyo bihe haza iby'amashyaka menshi yabibabwiye ko mu mashyaka menshi twari tuzi ko hano kano gace nta yemere ndigomba kugira ikikoramo. Kari agace ka MDR, kari agace ka PSD, kari agace ka PL, ku buryo bari barabohoje amakomine yose, barayagize amakomine yabohojwe. Kubohoza komine bajyagayo burugumesi bakamukuraho bagashyiraho uwabo. Ntabwo rero nari nzi rwose ko tuzagera aho ibyo twabonye hano iwacu byahabaye. Ariko buhoro buhoro ya matwara nk'uko yababwiye umuyobozi, ya matwara yo kugenda bacengeza bagenda bayajyamo, ibintu bigenda bihinduka buhoro buhoro. Byahereye kuri abo bagapyisi, yababwiraga agapyisi yagezeho, ava mu gipande yari arimwo ajya mu gipande cy'abahinduye imyumvire ngo bamenye amayeri y'inkotanyi, ngo twarazimenye twamenye amayeri yazo. Ubwo rero muri icyo gipande nicyo cyagiye kivamo imitekerereze ngo y'abahutu batangiye kumva ko bashutswe, ari nabo bavuyemo abapawa. Abapawa bamaze kuza, babandi bose bari muri PSD bibera abapawa, babandi bari muri MDR bibera abapawa, CDR bari bamaze kuyidukwizamo. CDR yabanje ntabwo twari tuzi abasederi benshi, uretse abo bantu baturutse za Ruhengeri na za Gisenyi, ariko baje kugaracyazo hariya bajya mu batwa, hari abacuzi bahari. Uwitwa Mapengu niwe wari mukuru wabo. Bari hari umupadiri Musenyeri Mbabarire kuvuga ayo makuru, hari umupadiri witwa Manuel yari ashinzwe amashuri,
agomba kuba nawe yari umwe mu bacengeza amatwara ya CDR n'umukobwa wabonekewe ikibeho umwe wabanje bwa mbere na mbere naho kugira ngo akomeze inshingano yo kubonekerwa yagezeho aba nk'umupfumu wo mu kazu none uwo mukoresha muri izo nyigisho nawe ajya mu bari wa CDR bigisha rero abantu hano ugaracyazo kuko ibiro bya Padre Emmanuel byari hano ugaracyazo bigisha abo bantu aba CDR twageze bwa mbere uretse aho mu mudasomwa abandi nabo kugaracyazo n'umuyobozi wabo witwaga David wari hariye nuko barahindutse noneho batangiye no kuzana izo mbaraga batangiye amashyaka y'abarwanyaga barayabohuje bayageza yabo noneho yenda kugira ngo mwumve ukuntu byari bibabaje byari biteye ubwoba kwa kuzamura ibitekerezo byabo bari hamwe ni nako na yangenga bitekerezo yo kwica yakomeje kuzamuka no kugira wa mugambi yabasomeye muri rwandiko bandikiye Joseph si urwo rwandiko gusajya kubaho ahubwo ubwo muri hariya muri iga hari icyo bitaga iga yayoborwaga mbere na mbere uwo uriya batubwiye witwa Rurangwa yari umusekereteri wa prefe ariko baza kumujyana kuyobora iga hanyuma ministeri ishinzwe za iga igiye mu sosiyali igiye mu maboko ya Rando asya musimbuzi witwa Celestine tuza gushyingura uri muri bariye hanyuma noneho mu guhererekanya ububasha Rurangwa ava ku ntebe abwiye Celestine ngo umpuye ku ntebe jyewe ngiye kugura umupanga kwa Munderere ubwo urumva icyo yamubwiraga ni ukumubwira ngo ejo nzagutema bukeye nanone undi witwa murengera ntwari watuye hakurya hariya aramutelefona we yari muri Mijema undi nawe ari muri Iga amwaka imodoka undi amubwira ngo imodoka ko idahari barakomeza baravugana noneho bigezeho yumvise amumereye nabi asa n'umanura telefone ijwi risohoka atarayishyira hasi ngo urankupye ngo nzagukupa umutwe ejo ubwo bwicanyi bwarimo gutegurwa nuko byari bimeze hano iwacu reka rero noneho ku itariki ya gatandatu indege ya Habyarimana ihanuwe hanyuma buracya mu gitondo twumva radiyo ngo nta muntu ugomba kuva mu rugo mwese mugume mu ngo zanyu abanyarwanda twumvira radiyo no muri 90 twarayumviye tuguma mu ngo muri uwo kuguma mu ngo rero ntitwamenyaga amakuru y'ibiriho bikorwa hanze ariko nagize umugisha ku giti cyanjye umuturanyi wanjye yari umwepiskopi wa diyosezi ya Kigeme Bishop Normal akageza akadusura akambwira amakuru kuko yari afite telefone akambwira amakuru y'ibibera i Kigali barica kanaka muri rusange umututsi wese baramwica n'abahutu bamwe na bamwe uwo munsi burije ariko ndareba ndavuga nti ubu rero bishobora kuzaba ikikumbere ikibazo nari mfite moto mu rugo nari mfite na televiziyo na manyeto noneho ndavuga nti unutaza no kunyikira kuko numvaga jyewe ndi umuntu ukundana n'abantu bose umurokore bakunda bashima muvuga butumwa bemera nkavuga ngo ntawe ushobora kuza kunyica ariko nkavuga ngo unutaza kunyica yaza kunyibira kuntera kubera ibi bintu nigira inama kuri uwo munsi wa kane wo gushaka umwana uza kunganira umuzamu kugira ngo byibuze tube turi abagabo batatu mu rugo hari umwana nari narigishijwe urukundo Imana yanyigishije witwa Kamanzi ndamutumaho nti ejo uzazanire Kamanzi mu gitondo Kamanzi aramuzanye Kamanzi ndamubwiye noneho ndashaka ko tugumana aha ngaha tukirinda Kamanzi aranyemereye ubwo ni kuwa gatanu nimugoroba rero noneho ndatembera ku muturanyi wanjye Kamanzi yaje na Nyirimanzi umuzamu n'uwo nguje kumufasha nange njya ku muturanyi wanjye kwa dusanzwe dutemberana tuganira nta kibazo twari dufitanye n'ubu kandi ntacyo dufitanye ariko noneho ngiyiwe nsanga hari abantu bane nawe wa gatanu muri abo bane harimo wa perezida wa CDR witwa David abandi ni harimo umukozi twakoranaga sinababwiye ko na iki gihe nari nyoboye ishuri ry'ahantu witwa Imbogo ari ikinyamakara ariko nari nsanzwe ndi ntangaha nka prefet des etudes muri ACPR uwo mwana rero twakoranaga muri ACPR ari umukozi noneho ninjiye mbona bandebye kundi biranyobera mbavugishije kuko uwo mugabo yajyaga yumva radiyo Muhabura gese ntashobora kuyumva iwanjye ndamubwira nti wakize kuri Muhabura tukumva amakuru byibuze y'ukuri noneho bahita bambwira ngo nagushyireho ngo wiragufasha
numva iryo jambo bambwiye ntirisanzwe ndavuga noneho ndabona muvuze reka gihe nigendere bati yewe ati natwe reka tugende turasohoka babiri banjye imbere batatu barankurikira babandi banjye imbere numva ikiganiro barimo bavuga kiravuga ibyabo nshaka kugira ngo mbegere cyane bakagenda umwabwira undi twarahe tugenda ijoro ryose dushaka aho duhera hanyuma twari kumwe n'abajandarume ariko aho turi kumwe bagira ubwoba bucya ntabwo twishe burya urumva ni kuwa kane bucya ntabwo twishe noneho uwo wundi akajya amubwira uwo wundi yari umuveterineri kuri muri pediatri akamubwira ngo nanjye baje iwanjye ngo ndababwira ngo ndinaniriwe nimugende noneho ubwo waba buraje barahe bagenda ijoro ryose kuwa kane bashaka uwo bica ngiye rero mpamagara ba bakungu ndabwira noneho tugiye kwirarira twirarire iri joro ntawuzi icyo rihatse hanyuma murajya musinzira umwe asinzire babiri tuganire nuko nanjye ndara muri saro barara hanze tukaye nkajya mbaganiriza ariko noneho nko mu masaha moya n'igice wa umuturanyi wanjye arakomanga ndagenda ndakingura nta nubwo yaninjiye ahubwo yahagaze mu muryango ati nanjye kubwira icyo bariya abagabo bari baje kumbwira ati bariya abagabo bari baje kumbwira yuko baraye bashaka kujya kwica abatutsi ariko ngo abo bari bari kumwe baza kubagira ubwoba ati none abajandarume bavuze ko batagiye kongera gukorana n'abafunksiyoneri ngo bagiye gushaka ibiraro byo gutyaza babandi nababwiye babasedera atari noneho ariko atari kubwo ari aba funksiyoneri bagenzi bacu barimo babikora niba gutera uvuze induru turagutabara okay iyo joro kubw'amahirwe ntabwo banteye bukeye mu gitondo rero noneho kuwa gatandatu bati mujye guhaha bari bashyizeho guverinoma kuri iyo guverinoma nabo kibaruta yari ayirimwo bashyiraho guverinoma n'ijambo yavuze kuri radiyo ryo naragiyumviye aravuga ngo impamvu ngo hakiri ngo harimo abantu barimo barwana intambara hirya no hino ngo ni uko ngo abahutu barakaye rya jambo yatubwiye mu kanya ry'uburakari ngo abahutu barakaye ngo kubera ko babiciye perezida wabo nuko reka nihute mu magambo batubwiye ngo tujye guso hanze rero tugiye ku isoko niho ibintu byabereye bibi cyane aho ku isoko twarahageze dukubitana n'abavuye za kigeme za gasaka n'ahandi no hirya no hino bazana amakuru atandukanye uwo twahuye bwa mbere yarambwiye ati twasohoke babamaze kwa data bukwe ni muri Nyaruguru hakurya ya Mwogo gatoya za Rwamiko ku Giseke undi ati ruguru ku kigeme impunzi ni nyinshi za Kibirizi undi ati kwa padiri kwa musenyeri hariya kuri diyoseze abanyagasare ndabaje uwitwa John bamwishe n'undi mucuruzi nabo nakabasha wo ku kitabi bamwishe inkomerezere ku kigeme abasigaye bari mwabarimu bamureramanzi n'abandi bari kwa padiri ibintu byabaye nabi uwo nguwo numva anteye ubwoba ndavuga nta ariko usenda bigeza gute reka njyewe njye kureba abandi n'inshuti zanjye twasenganaga byibuze bo barambwira uko ibintu byifashe n'icyo nakora ngera ku wa mbere nsanga ntahari ngera ku wa kabiri ambonye ariruka ayirukanse nambwira ndi ko ngushaka ariko ko wihuta ati baraza akimbwira ati baratwica twese ati natwe babaye umudere baratwica murazira iki se mwebwe ubwo barirukaza ngize hepfo nsanga undi ati ibyabahuye ariko ibi by'abantu binangaye ati byanyobeye ati abanyagikongo niko mwabaye ati rushinga bigwarambwiye ngo twakererewe imushuri badutanze gacenderi bamwishe n'abandi hano kitabi badutanze na gasare badutanze twebwe turicaye ku gikongo nacyo turiho dukora ibintu birakomereka nihute ntahe njya mu rugo ngeze mu rugo madamu nawe aho byo yahaga barabizanye ariko wa mwepiskopi nababwira ngo wakigene arahanyura aramubona abona ibyo arimo byo guhaha si byo byihutirwa kuko ibyihutirwaga n'ibyo abonye ava ku kigeme aramubwira ati jya mu modoka tuba tugende umugore witwa Nyiragabiro bigishanyaga ati dore kiriya kazi abahutu yari abonye agiye muri iyo modoka aza ambwira ati none ibintu byakomeye ndetse bitaki Nyiragabiro abonye ngiye mu modoka arambwira ngo dore kiriya kazi abahutu noneho numva ishyano riraguye buri cyo nakora ndibaza ndakora iki ndabigenza gute burya yo kuba umugabo rero ni byiza kandi ni ikibazo kuko abari aho ngaho bose ni wowe ugomba kuvuga igisubizo kandi nawe nta kibi ufite nuko ariko nihagararaho nsa naho ntabyumvise nta n'ikibazo turafite ndavuga ntimwihangane turasenga
turihangana biza kugera nko mu kagoroba nka saa 12 wa mu episcopi raza azanye n'umugore we azanye n'undi mugabo wahari yakwitaba yari umukristo witegura bita bateguraga kuzaba mu pastoro bahageze barambwira ati va mu rugo ubu kutabagiye nange muriho munyibuka nuko navuye mu rugo uwo munsi iyo ntava mu rugo uwo munsi nange mu munyibuka ndi hariye ati va mu rugo ndavanwa n'iki ati va mu rugo kubera ko tuvuye ku kigeme ibiri ku kigeme ni agahama munwa mushiki wawe na muramu wawe niho bari bahunze musenyeri birinda bagabo yahunze nawe bamuteye mbese bateye abantu bose jese ko mubizi ndu murokore ibyo bigenda mwone bati oya none umugore waranshobora umugore yitwa inshuti yange cyane umugore uretse ko yitabye Imana ariko twaruzuraga cyane twarakoranye turanuzura n'umwana w'Imana pe aranshobora arambwira ati komisheni wibagiye kufite dosiye yuko uri umugome hano ku gikongoro numva aransinze bakwitwaza n'icyo ngicyo bakagutera noneho ubwo amaze kubivuga ndavuga noneho reka mbaze ba bahungu banjye mbabaze icyo batekereza mbabajije barambwira ati umwuka wawe mubi hanze wabona aho ajya yagenda bati icyo ukora ugende wizeye yuko urugo rwawe turinda ntacyo ruzaba nuko batwara rero umusenyeri n'abana bane barabatwara nanjye n'umwana mutoya na madamu tujyana n'uwo mugabo hariya kwitaba twagiye kwitaba ku itariki ya 9 ubwo hari kwa gatandatu tuhamara icyumweru iyo muri icyo cyumweru ntagiye kubabwiraho cyane ariko kuri 13 hari kwa gatanu kuri 13 nibwo bagerageje gutera hano bwa mbere ntabwo hano bahateye kuri 20 gusa bahateye no kuri 13 nagiye kumva numva saa 3 z'amanywa hazamutse umugabo kuri moto avugira mu cyuma agenda avuga ngo abahutu bose ni mutabare murambi ngo abatutsi basohotse ngo bishe Samusoni yaratuye ahangaha hano hakurya ngo bishe Kamanzi yaratuye hariya ngo rwose ngo mwese nimusohoke bo aje nk'imyuta nk'ingahe numva imihoro numva baracyaza numva baratema ibigiga yenda nko gukora amahiri simbizi icyo bakoraga ariko numva muvoma zatangiye nyiri muri ibyo ngibyo uwitwa Rwamikore wari utuye hirya yanjye akoraga muri pedage numva baramwisha aratatse ibintu byakomeje abantu bose bapfuye gese nagize amahirwe yo kutabona abanyica mu maso ku maso ariko wapfuye wese yapfaga ndiho mbyumva dupfana ku mutima Rwamikore baramwica arataka numva Rwamikore arambabaje kandi numva angeze ku mutima akibivuga numva ndi hakurya nanone kuri sipepu aragonze bati ni wa mupastor nkatekereza rero pastor munyarubuga se wa Jacques uyu nguyu nawe numva anjemo ariko ntiyabaye we yishwe nyuma noneho wa mugabo wari uraho ngaho iwanjye araza arambwira ngo bapfashe abahutu bose bagiye murambi baragenda nubwo nawe agenda aho inyigenda hagati anza ngaho nko mu masaha 10 nimugoroba aragaruka arambwira ngo ntabwo babishe ngo basanze bari bubarusha imbaraga kubera ko nabo bari kwirwanaho ari ku manywa ngo ariko babateze irindi joro babateze igihe bazaza kubatungura n'injoro none rero ngo barababwiye ngo bafate oya ngahubwo ngo barabahumurije hano barabahumurije barababwira ngo cyari cyabasohoye ngo nuko nta byokurya byari bihari none ngo Karitasi ngo yemeye kubaha ibyo kurya no kubaha ibyo bakeneye byose ngo nibahumure ntabwo bazongera kubica wa mugabo rero bamaze kugera mu ngo niwe wakurikiye abakoresha akanama ko kwitaba arababwira ati burya ntabwo ari ukuvuga ngo twabiretse ahubwo tubikore tubatunguye none nimugote inzira zose ziva i Murambi ahantu hose hava i Murambi hagotwe ku buryo ntawe uzaducika umugabo arambwira ati none rero ngabo nanjye imbaraga zo kuguhisha zirarangiye ahasigaye ishaka ahanduke ubuse ndagiye kuri ayo manywa umugabo yazinze ibyo nararagaho twararagaho hanyuma aratubwira ati murebe muho mwamwikinze hariya mu mfuruka z'urugo hanyuma nibwira ndabajyana twigira inama yo kujya kwa Noroma kuko kwa Noroma niho numvaga ntekereje ko najya tugenda muri iryo joro tujya kwa Noroma ngeze kwa Noroma nsanga Noroma yagiye ku kigeme kubera izo mpunzi zihari na musenyeri ibindi abagabo mugenzi w'uhari n'abanyeshuri batagiye ku ishuri
barimo abatutsi n'abahutu b'abaforomokazi bahagumye umwe yatanze wa mwaka ushize mwaramubonye ubwo byabaye ngombwa ko bamubwira ngo nazamukazi yegere diyoseze ajye kubafasha ku bw'umutekano inzu ye yayisiganwa umugabo umusore umwe twari tuziranye n'umukobwa umwe nawe muramuwe ndayituragenda ndafuse ndinjira mu rugo rw'umuntu mu ijoro umunyezamo yambona kandi akadutema ndabigenza gute twigira inama yo kurara mu gihuru inyuma y'urugo mu gitondo ndurira njye imbere numva havugira radio ndakomanga nkomanze mbona hasohotse mu uwo muhungu arambwiye ati baragiye nta wandi tujya rero kingura twinjiye arakingura turinjiye twagiriye mu gishyi cy'umweru cyose badushyize mu cyumba cyiza kiri ahantu hiherereye rwose ku buryo nta rwasere twari guhura nayo n'aba bana banjye yari yarajyanye abatoya arabazana ababiri bakuru abashyira mu bandi banyeshuri ubwo rero twari tubaye batanu muri icyo cyumba tuhagira ibihe byiza byo kumva ko noneho turuhutse turarya ibyo batetse tuwareti iri mu nzu imbere nta kibazo ku kuri makumya ya nama yababwiye ya perezida waje ino na premier ministre iraba kuri 19 kuri 20 nibwo bishe ahangaha batangiye kubarasa saa 10 hafi saa 9 z'ijoro twumvise amasasu menshi cyane bigaturika cyane bikongera bigaturika hafi urukerera rwose noneho bugeze mu gitondo iyi misozi yose bakaca na hariya hakurya bagenda birukankana ngo ngako ni mu gatege abenshi baguye mu nzira barimo bagerageza kujya mu cyanika ibyo byose turabyumva twibuka ko abacu ariho bari muri cya cyumweru twe twari turi kwitaba nibwo abantu bagiye babegeranya babogana mu muzi murambi niho hari ubutekano hari umutekano ngo nitwabarindira ku kigeme ngo tubarindire isumba ngo tubarindire ku gikongoro muri muzi hano mwese turabarindira hano abenshi baranizanye n'umuryango wanjye wose abantu 17 barizanye baza hano muri iryo joro bose rero niho bashize noneho bukeye mu gitondo nyir'inzu aza kunsura uwo ngo wari ucuna nagiye gucumbika iwe ati wumvise ibyabaye murambi nabyumvise ati wihangane burakeye kuri 22 kuri 23 bashatse mu mirambi iri ahangaha baburamo uwanjye bajya kubaririza abantu bagiye butare baguye kuri basanga sinaguyemo bati mishyiri weguye he icyo nababwira mu bantu bakoreraga hano ku gikongoro bari abakozi bo ku gikongoro bari abacuruzi bari abantu bagaragara bamwe bavuga ngo ni abantu bagaragara uretse abari batuye mu nkengero za Nzega na Kirehe nigiye mugabo warokotse genyine muri kano karere barashatse barambuze baza kumbura bati noneho mushakashakishe no kwa kanaka bajya gushakira kwa Norma rero kuko yarako barabazi ko ariho ndi ngo hari umuntu wari wanavuze ngo dore ngo abahanga nyir'inzu kuko Norma yakodeshaga nyir'inzu aba ari winkiza rero mu buryo butangaje nyir'inzu aba ari ujya kubwira intera hamwe ngo zitaza kumusenyera inzu ngo babe baretse abanze ajye kubibwira Norma noneho Norma nawe amazi bamaze kubimubwira abaramu ati noneho se nakora iki ati ntacyo wakora uriya agomba gupfa kandi arapfuye umunsi ntabwo yawurenga nuko baratelefona rero batelefona umukozi wo mu rugo baramubwira ngo nitegure isaha iyo ariyo yose ngo abicanyi baraza nahereye mu gitondo saa 3 nitegura urupfu nta kintu cyiza kibaho nko kwitegura urupfu uzi ko uzajya mu ijuru nariyejeje pe nditunganya ndeba akantu kose kambuza kujyayo ndeba iki numva mbaye nk'umuntu uzagenda mbaza madamu turajyana mbaza abana umwana umwe cyo ukora yari hano nyuma naje kumubaza nk'ibyo wari witeguye ati atari kuvuga ati ubona kuko nari kwemera nkawe tugiyeyo nari gucika ati nari gusimbuka nkigendera ariko nari nabateguye bose numva tugiye kugenda turategereje saa 9 saa 10 saa 11 saa 12 akavuze kose inyoni yavuga nkumva baraje imoto yavuga nkumva baraje saa moya wa mugabo arongera aragaruka arambwiye ati noneho maze gucisha icyanzu burya rero abantu bubaka mu n'amatafari tugira ibyaha ubundi ingo za kera wagiraga gutya irembo rikaboneka
mu rugo rwiwe imisanzu ayigira gutya acamo icyanzu ati ntuce ku irembo batakubona uce mu gikari n'umuryango mugende musange wa muhungu witwa Kamanzi wa wundi nari nahamagaye ngo aze kumfasha kurara kurari rundo twavuganye yiteguye kukwakira saa sita z'ijoro kuvaho nari ndijya kwa Kamanzi ni urugendo rw'iminota nka 15 ariko twahagenze amasaha arenga 5 tugenda turyamye ngo hatagira umuntu tubona ko hari ku kwezi tugenda turyamye turamanuka turyamye tuzamuka tubundabunda tugera kwa Kamanzi hanyuma ndagenda buhoro nkomanga ku idirishya ryiwe Kamanzi arakingura amaze gukingura Kamanzi urugo rwe iwabo barubatse hanyuma ku nk'ikimwe y'urugo naho yari yarashyize inzu ye y'abasore afitemo icyumba na salon n'ikindi cyumba none muri icyo cyumba cye kingana n'uko aka kameza kangana nicyo twabagamo turi batanu n'igitanda cye noneho idirishya ry'icyo cyumba ry'ibiti ridakinguka ryarebaga inyuma mu rugo rw'iwabo hanyuma munsi hari ka kandi abantu bicaraho kagafondasiyo abantu b'iwabo bashaka kuganira bazaga munsi ya dirishya bakahaganirira mwumva ukuntu twari tumeze kwa Kamanzi ariko nshatse kubabwira ibi ngibi nshaka kubabwira ngo mwebwe mwabagabo mwe muri aha ngaha burya ubugabo si ubutumbi ubugabo ni ubutwari Kamanzi yabaye intwari kuko yemeye gufata iyo risike yo kugira ngo adushyire mu rugo rw'iwabo adushyire ahantu niwabo bamenya ko turi aremera afata iyo risike aratwakira muri iryo joro noneho mu gitondo cya kare rero abwira abana b'iwabo bama bashiki be n'abandi bazerera aho ngaho yari yafashe ingufuri y'iwanjye ayifite ingufuri ikomeye ayikingisha aho turi arababwira ati muzi ko ibintu byo kwa Michel nazanye biba muri iki cyumba ubu rero sinshaka kana kazacara kuri iki cyumba ni nayo mpamvu naguze n'ingufuri nshya nkayishyiraho ka kandi koroshye kacu mwajyaga mucokoza nkakavanaho sinshaka kuzongera gucaracara muri kino cyumba nyamara rwo ntabwo byari byo kwa Michel yari Michel ubwo wari uhari n'umuryango we nuko ubwo Kamanzi rero ubwo adutungiye aho ngaho singiye kubabwira ibyo by'igihe kirekire twamaranye ariko twahamaranye iminsi 15 yose ibyumweru bitatu byose byararangiye turi kwa Kamanzi icyo nababwira gusa cyo kwa Kamanzi nuko twaraharwariye umwana yararwaye arwara malariya ariko umwana yakijijwe n'Imana warasenze Imana iramukiza rimwe umwana yari umwana ushaka gushushanya cyane afite imyaka 5 nshushanyiriza moto nkashushanya moto ushyiraho kasike nkashyiraho kasike kudashyizeho ibintu abishyiraho noneho numva kandi ni mu mwijima wumva ko harakinze ntiyabona ndafite agasitimu ndiho mbonesha anduhije cyane mukubise agashyi ararira kandi arira ba bandi bicaye aho ngaho muhita mufata ku munwa gutya umusaza aramubaza umuhungu we ngo uwo mwana aririye he umwana yumva nawe biramuyobeye yiruka nkajya ku irembo aragaruka arabwira ngo niwo muri radiyo barabyemera y'Imana ijya kugukiza ikoresha utuntu nk'utwo ngutwo duto duto nuko noneho rero kwa Kamanzi tuhamara iyo minsi ibyo ni bimwe mu byo nababwira guhaba uko twahabaga twitumaga hanze tuwarete zabo ni zivuga nk'aho igiri yamwe twagiye mu kanya twajyagayo saa sita z'ijoro nkabona abavuye kwica barimo baravuye no mu nama imodoka zabo zirimo ziratembera hirya no hino nuko reka rero noneho nyuma y'iminsi ya byumweru bitatu mushiki we bakoresha inama bavuge ngo umuntu bazasangana umututsi wese bazamwica n'umuryango we kandi abarokore ntibadufashije mujye gusaka mu barokore noneho rero mushiki we azana ubwoba kandi abantu bo kwica bari barabamaze kuko b'iwacu bose muri kano gace bari bamariye hano hari hasigaye abagenda hirya no hino bari batangiye no gusubira mu bagore b'abatutsikazi bashatse mu bahutu kuko hari n'uwo bari bagiye kwica ku itaba bene wabo baramutabara bati mubanze muhere kwa Bukibaruta kuko Bukibaruta n'ubwo yatumariye abantu nyakubahwa umugore yari umututsikazi mubanze muhere kwa Bukibaruta mugese no ku bandi nk'abamajyambere n'abandi nuko baramukijije rero ariko bari batangiye gusubira namwe bagiye kuwitwa Kawasaki bamutuma indangamuntu y'abahutu ajya kuyishaka iwabo kugira ngo bamwemere bishe umusubusiti wakoraga hariya
yiciwe isumba ho yaratuye nijoro kandi yari umuhutu ariko yenda bakamushidikanya ibintu nk'ibyo ngibyo mushiki we rero aramubwira ati ndabivuga ndabwira papa uriya muntu nave mu rugo rwacu muri iryo joro nagomba kuvayo rero bakristo bavandimwe inshuti zanjye nashaka kubabwira yuko ari ikintu cyabaye gikomeye ku bwo bukristo bwacu natangiye kubaza uwo mwana nti genda umbwirire kanaka dore n'umuntu twasenganye kandi n'umuntu umeze gutya nagurutya ari buze kwemeranya akira ati we Michel we nti ati yega barahindutse noneho jya kumbwirira kanaka noneho kanaka ngo nawe rwose wenda bizi neza ni n'uwo nibwiririje umugakiza aranyemerera ati rega barahiye ati noneho nakubwiye ngo barahindutse ufata ko abantu bahindutse nuko noneho nje mbigenze nese ati wajya kubwira wowe undi kanaka uwo kanaka yashaka kubwira rero yari n'umukristo wahindutse vuba ati we byibuze sindamubona mu bahindutse ariko geze aho ribaza atari ko ninjya kumubwira akamenya kuriho ntakwakire kandi akamenya kuriho ubu ngubu baraguhiga ariko ntawuzi kuriho noneho nimba nabaza kuriho biragenda bite ati none reka nkore ko tugiye kubigenza ngiye kurara irondo ngiye hano ku muhanda wacu ndabwira na nyirimaza ze twamfashe nibigera mu gicuku turakwimura hano tukushyana ahandi nitubara kujyana ahandi ejo mu gitondo tuzabwire na Roma akujyane mu kandi gace nuko byagenze buracya ku cyumweru baza kubwira Norma aravuga ati akora uko ashoboye kose angereho saa moya zitararenga z'ijoro harakiri kare kandi nanone sindi bugende ku manywa y'ihangu ngomba kugenda byibuze mukabwibwe saa moya z'ijoro kugerayo nuko ariko Imana yaradufashije turahagera duhageze rero ntiyatujyanye mu nzu yiwe yangaga ko abo mu nzu batubona akingura imodoka ye adukubita cyangwa buriya hari inyuma mu kibuno cy'imodoka ni hanini cyane ashyiramo madamu abana babashyize ku ruhande yabatwaye inyuma afata akana gatoya umugore waragakikira nuko barazamuka tugeze kuri ya bariyeri yo kugaryazo rero yari irinzwe n'abajandarume n'abasederi bica bari babi cyane bakoraga ibintu bibi cyane baranashinyiraguraga buntu ku buryo hari akana gatoya kitwaga peti iyo bicaga umuntu mukuru bagahaga peti ngo peti n'abari wo kwica n'abari wo mwica nuko noneho rero tuhageze baza gusaka baturajya hehe ati ngiye kukigema umwana yarwaye wa wundi ahagati ntabwo batinze kuri ibyo ngibyo ahubwo baje inyuma kuza gusaka baje kuri cya kigutu aho kugira ngo bakingure bakubiteho gutya bakubiseho bagiye gukingura ariko imana igira ibyo bakoresha twumva iki cya bariyeri bagikuyeho ngo ngaho genda anjyana ku kigeme rero ngera ku kigeme ashyira mu nzu imwe yabaga mu bishopu birinda abagabo kuko birinda abagabo yari bishopu wa sister wa Norma ku kigeme inzu yari bari bamushyizemo nanjye niyo bashyizemo dusa naho turi mu nzu imwe we azi ko naje ariko njyewe ntazi ko ariyo arimo nuko noneho tuyibanyemo umunsi umwe iminsi ibiri ariko bakambwira ngo mabwirize yo muri iyi nzu ntushobora kujya kuri tuwarete ntushobora gucana amatara keretse hari umuntu wo hanze winjiye mu nzu ubwo rero hari umuntu wo hanze wari ubizi wari wibwirizaga akinjira hamwe gitondo akaza aririmba abantu bose b'abanyezamu n'abakozi bakamenya ko uwo muntu yaje bagahita natwe tugahita tujya kwituma hanyuma agafungura amazi yo mu maravabo natwe tugafungura mu matuwarete bakagira ngo niwe uri gukora isuku nuko twabagaho rero nyuma y'iminsi ibiri hano tugiye gushyingura abapadiri bariya abapadiri bazize jenoside nk'uko twe twari twapfiriye twari twakatiwe gupfa ku bwa jenoside ariko babaye no kutitabwaho n'abantu bamwe na bamwe bagomba kubarengera kuko muri uwo mugoroba uwo munsi baravuze ngo hari radiyo ngo yohereza mesaje radiyo Muhabura ngo iyo radiyo mesaje ngo ifitwe n'abapadiri bo ku Gikongoro ngo ikagirwa ngo na bishopu birinda abagabo ngo bagomba rero kubajyana kuri parike kujya kubabaza kugira ngo babakorere agente nuko barabafata bati tugiye kubabaza hanyuma turabakugaburira ntabwo babagaruye
bahise bagenda gutya ariko kumva kurekura abantu bakagenda bagiye kubabaza kandi uzi kubyiko ugiye kubabaza ari we umwe wica abantu rya no hino yewe ntavuga ngo nuko wo kukigemewe ntiyabareko ahubwo kugemera avuga ati nimuze hano ahubwo kugira ngo baho umuntu ngo mugiye kumubariza kugikongoro nimuze mumukorera nkete hano muze mumukorera nkete hano kandi munaseke niyi nzu murebe kuri radio irimo nimusanga iyo radio irimo icyo gihe nange munjyane nuko ntabwo baje ariko hagati aho ngaho arambwiye ati barero Michel ni baramuka baje gusaka iyo radio wowe baragusanga hano birambera bibi kuko wowe bazi ko hari ariko wowe ntabwo bazi ko ngufite none rero icyo ushaka nateguye handi hantu ngiye kukujyana nimugoroba witegure turimuka muri uwo mugoroba rero aratwimura na madamu n'abana batanu tujya ku mukecuru rwose Imana imuha umugisha umukecuru mwiza w'umupantekote kasi ubona abwiye mbere n'umwangirikani agira ngo mutagira ngo n'amadini akora ntabwo ari amadini akora hakora ubuntu bw'Imana noneho rero uwo mukecuru bari bamusatse ku manywa bavuga ngo hari umuntu w'umututsi yahishe bamaze kumusaka bahita abona inkuru ngo Michel wamwakira ati Michel ngomba kumwakira ninjira kuwo mukecuru yitwa Christine ndabino buramuzi ngeze kwa Christine atwakira adushyira mu cyumba inzu ye yari ifite icyumba kimwe kireba muri salo nicyo twari turimo urugi bari barushyizemo uwo munsi ntabwo ubundi hari akinze hariho umwenda hariho n'akantu k'agatsumara umuntu aca kavirigire gutya nuko twamaranye nawe ukwezi n'icyumweru dutunzwe n'ubuntu bw'Imana tuganira nta n'uwaje naketse nta n'uwageze gute none rero ndashaka kugira ngo rihute turangize urumva tugeze hafi mu kwezi kwa gatandatu kuriho kuraja gushyira bamenye ko duhari bati noneho tubabimenye bate umwana yagiye kuvoma undi mwana aramubaza ngo papa Miriam araho araza bibwira iwabo iwabo bati yabwiwe n'iki ko abahana batahari kuko nyina ariwe wajyaga azana ibyo kurya byo kuduha ahari nyina yaba yarabivuze cyane aho tuvuga bakamwumva none umwana akaba yarabyumvise gutyo twohereza inkuru ijye kubaza ko ari nyina wabivuze tumenye ko yarangaye cyangwa se niba atari we tumenye ko bamenye kuri hano ubwo bahereje inkuru twohereje umuntu wambajyayo hari kuwa gatandatu turategereza ko kuwa gatandatu tubona igisubizo ntitwakibona ku cyumweru turategereza ko twabona igisubizo kugera nimugoroba ntacyo tubonye bigeze nimugoroba njya kumusezeraho Christine ngwino hano tuganire duhurira muri salo ubu njyewe nandikiwe gupfa wowe nta rupfu rwawe ruriho ngubu reka twisohokere tugende ati mwe murajya he turajya ku gasozi ati ntaho wajya hanze aha ngaha abasirikare hari haje kuba abasirikare ku gikongoro ku kigeni hanze hari nyubo y'abasirikare kose hose ntahatari umwobo uranyura hehe baba aribo banyicira ariko se umurokore nava mu rugo rw'umurokore bakamwica intumbi igasigara ku gasozi bari buvuge giye ko nsigaranye ubuhe buhamya baravuga ko giye nsigaye inkuru iki nugenda ukajya mu ijoro abamarayika bakakwakira baravuga ngo Kristi niwe asigaye akora iki si uko kwica nanjye bakanyica guma aha ngaha dupfanye cyo kora uba umugabo nibambaza ko uhari ndavuga ko uhari hanyuma rero nusohoka bakakwica nanjye baranyica ureke bazaririza imfubyi nibasaza banjye baza kukwica n'abandi nk'abo ngabo nuko numva anteyemo akantu k'akanyabugabo ampaye naho kuba ko nawe nari ngifite ubwo urumvaga ndiho sa n'uwiyahura akimara kuvuga iryo jambo ubanza ari Imana yashatse ko rivugwa kugira ngo rijye rinkomeza akimara kuvuga iryo jambo twumva urugi bararukomanze ajya gukingura agiye gukingura abona hinjiye umuhungu umwe n'umusirikare ufite imbunda ati ngo byarangiye barinjiye mu isaro bati arahari atarahari bumva ndabyumvise aradutanze noneho twamubona ati mushobora kumubona arakinguye nanjye mpita nihuta vuba navuga ngo batasanga mu cyumba ahubwo bansanga aho ngaho muri salo yenda bakira umugore n'abana bakira tugimara guhura nsanga n'umuhungu nzi witwa Ngabo reka Ngabo bite kugenda nijoro mubaza vuba navuga ati twarangije kumenya yuko uri hano ati noneho Bishop Norma ajya gushaka aho uba handi ati none rero aho kugira ngo turimo tuza kubabwira ngo twabimenye twe twakoze
umurimo wo gushaka kukwimura none se ko bambwiye ngo hari abasirikare benshi turanyura he ati turi kumwe n'umwe muri bo nuko araje ndasohoka ntangira kuramutsa wa musirikare nimwe mwatwicaga rero none uje kugize ngo ngo giravuba bivuna vuba ngo va muri wipfayo ngaya ngaya nuko ngo dufashe ibintu rero tuciye kuri bagenzi be muri ya miyobo noneho twinjiye mu butaka bwa misiyoni hagati aho mu butaka bwa misiyoni abazi ku kigeme hari inzu y'umuganga witwaga Henderson hari abo basirikare bari baje kuba ku kigeme nabo muri SM baje bahunga inkotanyi uko zateraga zigenda zibegera bo bajyanaga abanyeshuri babo hirya ubwo babajyanye rero ku kigeme bari bajya kuba iyo nzu yo kwa Henderson wagombaga kuyizamo umusirikare mukuru ntiyari ahari niyo badushyizemo baravuga batangaha nta mujandari muzongera kwa basanga kubera ko uyo wize ingabo ni umujenerali aruta abajandarume bose bari hano nta ntiramu izongera kuhaza uyoboye aruta intirahamwe noneho n'abanyeshuri bacu abanyeshuri b'abana bacu abanyeshuri umutekano bari bawufite na Bishop Nyiringo kuri hariya nawe yari yaravuye iri iwabo narumagiye kumuvana ikibibi amuzana ku kigeme nawe niho yarari n'abandi tuhagirira iminsi mike rero ubwo abafaransa bari baraje bakora inkambi ya hano hanyuma igihe kiragera rero ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu batuzana hano muri inkambi bamaze gukora ubanza Butare sinibuka neza igihe Butare yafatiwe ariko umunsi Butare bayifata nibwo hano inkambi yakozwe kuko yakozwe n'impunzi zivuye Butare buke tuzamo natwe twivanga nazo niho habaye n'ikibazo kuko bamwe bari abahutu abandi ari abatutsi bamwe bagifite ubwoba kuko bamwe bakoshobora kwica abandi hari n'abagiye baza bafitemo n'imihoro n'amashoka uti umuntu ufite ishoka aribuze kuntema byari ibibazo nyine by'umutekano muke hano icyo gihe rero sinahatinze nahamaze ijoro rimwe n'irindi joro ntagiye kuorganiza abantu ngo dukore amasengesho tujye twirema agatima twikomeze numva ba Bafaransa barampamagaye ngo witwa Michel Kayitaba niyitabe nditaba kuri SOS banjyanayo bati wewe n'umuryango wawe niwe ufite muze tugende banshyira muri kajugujugu yabo banjyana i Bukavu naho ubwo ngo kujya i Bukavu nuko hari umuntu wari ibunya wari wumvise yuko narokotse yuko ndi hano Murambi kandi azi ko iyo ndege yabo ikora hano isubirayo arabinyinga ngo baze kumfata banjyana i Bukavu nuko ngungira i Bukavu rero niho nabaye kugeza ngarutse mu Rwanda subira i Kigali ubu niho ndi kandi Imana irahamfashirije icyo nashaka kubabwira kugira ngo nsoze rero ni ubuhamya burebure ariko icyo nashaka kugira ngo mbabwire ngo nsoze ni uko ibyabaye hano muri mu gace ka Bufundu cyane cyane muri aka gace turimwo binyuranye n'ibyo mujya mwumva byabaye ahandi hano iyo abapfuye wabaga ari umuryango wose harya mushaka mukavuga ngo reka turebe imfubyi z'abapfakazi imfubyi z'abamba abapfakazi turebe ni imfubyi za genocide hano urashaka ukashaka ukazibura abasigaye ni umwe ni babiri ni batatu aba basigaye ni abari baragiye kwiga yenda bari bataragera hano mu kirwa baruhukiye abandi abo bandi basigaye ni abafite ba nyina b'abahutukazi ariko basa ari abahutu bakaba barabishe nyina akajyana abana kwa ba nyirarume yenda kwa ba nyirarume bakabirukana arababirukanye wakabahungana hirya no hino ariko bakabaho kubera nyina ariko hano genocide yakozwe umugambi w'ibyo bashaka kugeraho hafi 90% babugezeho ariko nkashaka kubabwira ngo nabo bari ibeshya ntawumara ubwoko bw'Imana ntawumara ubwoko bw'Imana niyo mpamvu ngiye nasigaye kugira ngo nzababwire ngo ntawumara ubwoko bw'Imana mujye mukundana mukunda abantu kandi mukore n'ibyiza ntawumara ubwoko bw'Imana icyo rero nashaka kugira ngo nkibabwire ko ibyabaye hano ya miryango bavuga yazimye muri Nyamagabe ndibwira ko ari myinshi ni myinshi cyane kuzayandika bazatubwire tujye tusubire tunibukiranye ku misozi ariko bazabigire vuba kuko turiho turibagirwa amazina bazabigire vuba ni myinshi cyane ariko Imana iratuhinze nagira ngo rero nsoze nshima nabanza gushimira igihugu cyacu twabaye mu gihugu kiri kitwanga ariko ubu turi mu gihugu kidukunda mu gihugu kidufasha gutekereza no kubona umwanya nk'uyu wo kwicara tukajya muri aya mateka tuvuga twese turi hamwe ngo ntibizongere kuba ukundi Imana iha umugisha igihugu cyacu Imana iha umugisha ingabo za FPR zari za FPR kera
kubera ko nubwo batashoboye kugera hano ariko bokeje igitutu abaduteraga babokeza igitutu bituma bihuta bajya hakurya Kongo hagira bamwe barokoka kuko iyo baza kuguma hano nkuko ubukana bwabo bwari bumeze ubu ngubu nanjye simba mari naba iriya bajya babahamagambo rimwe na rimwe hano ntibaba bahari nta wora rokotsana ku gikongoro tuba twarashize twese imana ibaho umugisha kandi n'abantu bose bafite umutima w'urukundo imana ibaho umugisha nakoze.